Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana nkuko tubimenyereye nkuko tubikunda ijambo ry'Imana tujye turikunda ni ryiza rituma tugera n'imibereho myiza iyo turikurikije mwakoze kuza mu nzu y'Imana Imana ibahe umugisha kuba mu nzu y'Imana ni byiza Dawidi yaravuze ati narishimaga cyane naranezerwaga iyo bambwiraga ngo tujye mu nzu y'Uwiteka biranezeza rero ababizi barabizi ko kuba mu nzu y'Imana ari byiza mukanya turavuga kuri uyu Dawidi ariko mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana reka tubanze dusenge Mana turagushimye kuko tugereye mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe ni n'umwanya dukunda n'umwanya twishimira Mana duhe kugira imitima iciye bugufi itega amatwi ijambo ryawe kandi imitima yumvira ijambo ryawe kuko kumva gusa ntitwumvire ntacyo byabimaze ariko iyo twumvise tukumvira Mana bituma twishimira ukaduha ibyiza nkuko wabiduteguriye reka rero imitima yaje turize imbere yawe mwami twumve icyo tubwira twumve ubushake bwawe njyewe nciye bugufi Mana ndiyoroheje ntabari njye ahubwo icyubahiro kibi cyawe Mana ngaho ganza kandi utegeke amahoro yawe Mana turayakeneye n'ukuri dukeneye kubona ubwiza bwawe kuko bugiye kubwije ngaho bana natwe rero ukomeze kuduha imigisha nkuko yasezeranije n'ukuri kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu Amen. Mukanya mvuze kuri Dawidi rero Dawidi muramuzi ni umuntu wagize ishyaka ry'Imana cyane ni umuntu wakundaga Imana cyane Imana nayo ikamukunda yagiraga ishyaka ry'Imana mu kindi ikindi cyatumaga Imana imukunda cyane nuko yayivugaga neza Dawidi yavugaga Imana neza Dawidi akayivuga ukwiri ikamukunda ikavuga ati mbonye ufite umutima uhuje nuko nshaka Dawidi yavugaga Imana neza akayivuga ibigwi Imana ikanezerwa uzarebe yuvuze umuntu neza rwose ukamutaka ukamuvuga neza aragukunda abantu bashaka kuvugwa neza pe Dawidi rero nawe yavugaga Imana neza Dawidi yavugaga Imana neza Dawidi yakundaga Imana yagiraga ishyaka ryayo yarayizi ukwiri ageza nubwo amenya ibyikunda ageza nubwo amenya ibyishaka akabikora nubwo hari aho yatandukiraga nubwo hari aho yakosaga ariko Dawidi yari azi guca bugufi akihana Dawidi yari azi ko Imana ibyo yanga ari ibyaha ariko ko abanyabyaha iyo baciye bugufi bakihana ibakunda ikabagarukira icyo kintu Dawidi yari akizi rero Dawidi yari azi kuvuga Imana neza akayivuga ibigwi akavuga ukwiri yagiye abigaragariza muri kenshi muri Zaburi aho tugenda tubisoma ariyo mpamvu nifuje ko uyu munsi dusoma Zaburi 145 tukagera ikirenge mu cya Dawidi uburyo yavuze Imana neza akayivuga ukwiri ngira ngo hari ntabwo busobanuro buri bube bwinshi ndasoma nawe utega amatwi wumve Dawidi uburyo yavugaga Imana ayishima yivuga ukwira yivuga ibigwi kandi koko iyo Mana uko yari iri niko ikiri ibyo bigwi Dawidi yayivuze uko yayivugaga nuko iri ntabwo ihinduka Imana yacu ntabwo ihinduka nagira ngo dutega amatwi aya magambo twumve uburyo Dawidi yayivuze natwe tuyifata uko nguko ni ukuri ntabwo ihinduka uko ni Imana irihariye ntabwo ihinduka nta n'agacuko guhinduka igira ihora ari imwe ihora irihariye Imana ishimwe reka dusome rero Zaburi 145 ni Zaburi y'ishimwe ni ya Dawidi ubu buryo Dawidi yavugaga Imana neza natwe duterurane nawe tuvuge nk'aya magambo tujye tuvuga Imana neza tuyivuga ukwiri ngo ntabwo ihinduka isi irahinduka abantu barahinduka ibintu byarahindutse ariko Imana ntihinduka icyo tukimenye Imana ishimwe reka twumve rero Dawidi ko yabivuze Mana yanjye mwami wanjye ndagushyira hejuru nzahimbaza izina ryawe iteka ryose nzajya guhimbaza uko bukeye nzashima izina ryawe iteka ryose Uwiteka arakomeye ni uwo gushima
azashimwa cyane, ukomera kwe ntikurondoreka. Ab'igihe bazashimira b'ikindi gihe imirimo ye, bababwire iby'imbaraga wakoze. Nzavuga ubwiza bw'icyubahiro cyo gukomera kwawe n'imirimo itangaza wakoze. Abantu bazavuga imbaraga z'imirimo yawe iteka z'imirimo yawe iteye ubwoba, nanjye nzavuga gukomera kwawe. Bazibukiranya kugira neza kwawe kwinshi, baririmbe gukiranuka kwawe. Uwiteka ni umunyembabazi, ni umunyebambe, atinda kurakara, afite kugira neza kwinshi. Uwiteka agirira neza bose, imbabazi ze ziri mu byo yaremye byose. Uwiteka ibyo waremye byose bizagushima, abakunzi bawe bazaguhimbaza, bazavuga icyubahiro cy'ubwami bwawe, bamamaza imbaraga zawe kugira ngo bamenyeshe abantu iby'imbaraga yakoze n'icyubahiro cy'ubwiza cy'ubwami bwe. Ubwami bwawe n'ubw'iteka ryose, ubutware bwawe buzahoraho ibihe byose. Uwiteka aramira abagwa bose, yemesha abahetamye bose, amaso y'ibintu byose aragutegereza, nawe ukabigaburira ibyo kurya byabo igihe cyabyo. Upfumbatura igipfunsi cyawe, ugahaza kwifuza kw'ibibaho byose. Uwiteka akiranuka mu nzira ze zose, ni umunyarukundo mu mirimo ye yose. Uwiteka aba hafi y'abamutakira bose, abamutakira mu by'ukuri bose. Azasohoza ibyo abamwubaha bashaka, kandi azumva gutaka kwabo abakize. Uwiteka arinda abamukunda bose, ariko abanyabyaha bose azabarimbura. Akanwa kanjye kazavuga ishimwe ry'Uwiteka, abafite umubiri bose bajye bahimbaza izina rye ryera iteka ryose. Amena. Uyu ni Dawidi ari kuvuga Imana uko iri, ari kuvuga gukomera kwayo, ari kuvuga imirimo itangaza yakoze, ari kuvuga kwa bihe byose bazajya basimburana bavuga iby'imirimo n'ibitangaza Imana ikora. Imana ishimwe. Ubuhamya bubaye bwinshi bw'iby'Imana idukorera, ibitangaza Imana ikora, ko yumva gusenga kwacu. Ni Imana isubiza, ni Imana ihambaye. Dawidi yayivugaga neza igihe cyose. Icyama nawe ukajya uvuga Imana neza, kandi iyo Imana uyivuze neza iragukunda. Imana ishimwe. Dawidi Imana yaramukundaga cyane kubera ko yarayihamyaga, akayivuga neza, akavuga imirimo yayo ikomeye, akayivuga ukwiri, akavuga imbabazi zayo, akavuga uburyo yita ku bayikunda, ku bayishaka, ku bayitakira ku manywa na nijoro, ku bayiha agaciro, ku bayiringira. Akabivuga atabibihe bazabwira b'ikindi gihe gukomera kwawe Mana. Kandi koko imirimo y'Imana iraboneka kuva kera, ibyo yakoze ibyo dusoma muri Bibiliya, ubuhamya tugenda twumva ni Imana ikora. Kuva kera yakoze ibikomeye, na n'uyu munsi iracyabikora. Ni Imana idahinduka, abantu bahinduka, isi yahinduka, ibintu byakwicurika, ibintu bigacurama, abantu bagacurika ibintu, ibyiza bakabyita ibibi, ibi bakabyita ibyiza, ariko Imana yo ntabwo ihinduka. Dawidi rero yayivugaga neza, akayivuga ukwiri. Bene data, twitoze kuvuga Imana neza, tuyivuga ukwiri, kuko ntabwo ihinduka. Abantu bazahinduka, isi izahinduka, ibihe bizahinduka, ibintu byose bizagenda bihinduka. Ibyo twabonaga si byo tukibona, ibyo twumvaga si byo tucyumva, ibintu byabaye ukundi, ariko Imana yo ntabwo ihinduka. Abayiringira ni abanyamahirwe, niko bizahora. Abayihisemo nibo banyamahirwe, nibo bazajya batabarwa, nibo bazajya barengerwa. Imirimo y'Uwiteka irakomeje, Imana iracyakora ibyiza. Imana ishimwe. Tujye tuvuga Imana ukwiri, tuyivuge neza. Ababyumva babyumve, ababyemere babyemere, abadashaka kubyemera ibyo birabareba, ariko Imana ni Imana. Dawidi yarayivuze, atuzahora ku ngoma ibihe byose, ubwami bwawe ntabwo buzahanguka. Imana ihora ku ngoma.
Hey, abayiringira bafite umugisha, bafite amahirwe akomeye cyane. Bene data, Imana tuyikomezeho, tuyiringire. Uhisemo kwiringira Imana, uhisemo neza, kuko irakomeye, iri hejuru ya byose. Mana ishimwe, wiringira Imana nta kigukanga. Uraryama ugasinzira, uragenda ugataha amahoro, kubera ko uri kumwe nayo. Imana irakomeye, Imana tuyiringire. Iyi Imana tuyivuge ibigwi, tuyivuge neza. Dawidi yarayivugaga ikamukunda, Dawidi yarayitakaga, Dawidi yarayizi. Dawidi yarazi Imana akayivuga ukwiri, ntacyo ahishe, nayo ikamukunda ko ntacyo yahishaga. Nta buryarya Dawidi yagiraga, niyo yacumuraga yaragenda akabwira ati, Imana nacumuye, mbabarira, mbabarira, mbabarira. Imana ikamubabarira. Abantu b'igihe ntabwo bagishaka guca bugufi ngo basabe imbabazi, ni ukuvuga ngo ibintu byarahindutse. Ariko niya Mana ikunda abihana. Imana ishimwe. Iyi Mana tujye tuyivuga neza. Nagira ngo tuzirikane kuri aya magambo nyine Dawidi yayivuze, ayivuga neza, avuga ko ab'ibihe bazajya babwira abandi basimburana. Ni byiza gushima Imana igihe cyose, kuvuga imirimo itangaza ikora, tukabivuga tukabyamamaza, n'abantu bakamenya ko ari Imana ikora kandi ifite ububasha bwose. Bene Data, Imana ibahe umugisha kubwo kumva ijambo ry'Imana. Iyi Mana tujye tuyivuga ibigwi, tujye tuyubaha, tujye tuyikiranukira, tujye tuyicira bugufi. Ntihinduka, ntabwo ihinduka. Imana ibagirire neza. Mana turagushima, uri Imana ikomeye, uri Imana iteye ubwoba, urahirengeye mu ijuru. Imirimo yawe iratangaza Mana, ibyo dukorera n'ibitangaza gusa. Uri Imana ikora ibyo umwana w'umuntu atakora. Uri Imana ireba ibyo tutareba. Uri Imana yumva ibyo tutumva. Uri Imana iturengera. Uri Imana nziza, Imana ikomeye. Reka tujye tukuvuga ibigwi Mwami, tukuvuga ukwiye, urakomeye. Uri ibihe byose, ntabwo uhinduka, ntabwo uzahinduka. Uri Imana y'ibihe byose, uri Imana nziza. Mbabazi zawe ni zo zituma tudashiraho. Urukundo rwawe Mana ruratugose. Mana ushimwe, icyubahiro ni icyawe Mana. Wemere tukiguhe, wemere tukikuzamurire, uragikwiye, ntawe mugisangira, ntawe uhwanye nawe. Uri Imana, uri Imana, uri Imana turagushimye, uri Imana turaguhimbaje, tugushyize hejuru Mana, kubera ko urakomeye. Urakoze rero kubwira ijambo, mugaragu wawe Dawidi yakuvuze neza, natwe Mwami duhe kujya tukuvuga neza, aho turi hose, aho tugenda, tujye tuvuga izina ryawe rirakomeye, tujye tukwatura Mana tubivuge, tuvuge imirimo itangaza wakoze Mana, na n'uyu munsi uracyakora, icyubahiro ni icyawe. Urakoze rero kubw'ijambo ryiza utubwiye, urakoze Mana kudukunda urukundo rwinshi, urakoze Mana kudahwema kutugirira neza, natwe ujye uduha kukumvira, ujye uduha guca bugufi Mana, igihe cyose tuguheshe icyubahiro. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera imibabaro.